ntekereza ko abantu bajya bibaza ngo Kabila yahindutse u Rwanda n'ingabo zarwo n'abagande n'iki kubera iki ntago uratanga igisubizo kugeza uyu munsi ariko kimwe mu bisubizo bishoboka urabona urupfu rw'umuperezida Marshal Idriss Deby wasimbuwe n'umuhungu we muri Chad ujya kureba ugasanga nyuma y'imyaka 2 umuhungu w'abantu bemva ruvinze mu rupfu rwa arabababariye ibyo nabyo bijya gusa n'ibyabaye muri Kongo ku rupfu rwa Laurent Désiré Kabila aho umuhungu we urumva bivugwa yuko umunsi yishwa narego u Rwanda rufite ingabo nyinshi nicyo kibazo abantu bajya bagira u Rwanda rufite ingabo z'igihugu cya RDF urumva hakagira izindi ngabo zitirirwa u Rwanda zitwa FDLR ziri muri Kongo tubwira abantu benshi bari mu Rwanda kugira ngo babyumve neza ndakubwiza ukuri kuri izi kamera iyo u Rwanda rutaza kuza ngo ruvanga abasirikare gisifaya na RPA tuba dufite byari no gutera isoni n'ikimwaro uwashaka kwashoza intambara harimo n'izo za M23 kubera ko bari kuba bamaze kurizika no kunyurwa no ko aho hantu hayoboye muri état siège so esheke état siège rero niyituma bayongera buri munsi ntago kuva hari amakuru niyo numva kuvuga ko nyambaga agaragaza ko hashobora kuba wenda hatabuze izindi advances M23 ishobora kurimo gukora yigize imbere birindiro isatira aho yari ifite cyangwa se naharengaho gatoya iyo habaye ibiganiro kibanza nta namwe wacu tebuka ntabwo murabibona murabizi mugaceceka uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi teko rivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traoré ukuriye agatsiko ka gisirikare Tonge kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza turi kumwe na David Eugene Marshal David Karame comment ça ne va pas ça ne va pas Ono ajamba bitema abantu ko bishimiye ari amakositime n'amakaruvate yagiye amakositime n'amakaruvate ari wabitiye porute zirahari iki Kigali ugenda ukabisubiza gusa birahenda birahenda kandi birashyuha nabonye abantu barabishimye ariko ya barabishimye ni sawa cyane nanjye ariko narabishimye reke nabandi ko babishimye se mwakoze iki ko muzi ko amakota ahenda turi basase ngo tukwambike ntabwo muri badata ariko nanjye ntabwo ndanga ese abambwira bose n'abana banjye ariko turabavandimwe uko biri kose niko wowe ushimye ibintu ariko nta nekantu ntakintu ariko ngiye nakoze akantu uretse ko takavugira kuri kamera ariko ubundi mu bitangazamakuru bikomeye harimo na Primo ibikorwa nka biriya byo kwishimira dress y'umuntu bijyamo abaterankunga rero nk'umuntu watera inkunga rwose yanyuza kuri Primo Media Rwanda yanyuza ku nimero yanjye uza gushyira hasi urumva reka nze gushyiraho nimero kuko niba mubona mberwa hari amaduka ashobora kutwambika urumva hari no kubyigurira hari kubyigurira hari no kubiguruka byohereza uriyo bikabyohereza rwose size yawe ni kangahe mu nda fasha bose ntabwo babireba amaso birirwa bazuminga 176 cm mu nda se mu nda ntabwo biterwa mu nda biterwa nuko bimeze uko mpagaze umuntu azageza nanuka nabyuha bitewe nuko nahagaze umufuka iyo wariye mu nda upima kangahe utariye suka kuko najya nyambara iryo kote nariye noneho nasoza nkarikuramo ngashyiramo irindi reka mbwira abantu badukurikiye umunsi umwe nzamanura kamera barebe uko hasi uba wambaye ari amakositimu uzayimanura ari ikibazo se ubu naba nambaye ukuri benshi abazamanuye kamera azamanure no problem bazasangamo mberewe hose bimeze bite se bimerewe neza ya tuba dutangiye dutebyamo gake ariko iyo nimero yo barayibona mu gisirikare hari igihano bita Beba Dunia urumva Beba Dunia ariko bazuba bita kibaho kuko uko iterambere ribaho n'amategeko agenda ahinduka n'uburyo bukoreshwa mu gukebura abakeneye gukeburwa ubwo rero umuntu ashyira umutwe hasi amaguru akashyira ku rukuta kwikorera isi ubwo cyeka ari uzankoresha ikiganiro nikoreye isi bakabona ku gihimba cyo hasi sinjya mbona se hari ama interview ku zindi channel za YouTube bahera hasi mbona bazamura biriya n'ubukubaganye ariko bakunda kubikora ku bantu b'igitsina gore cyane no muri showbiz ndetse byose ngo wambaye sketching agura gahe ibintu nk'ibyo n'amasaha bakayagaragaza muri showbiz barakora ariko nk'iyanjye nayo wayibariza
yawe niyo abarashe abantu bari kubibona ni zimwe z'abarashe reka mbereke na ka gakapu bazanye mu nda kaba karimo ifaranga kabuze nawe nyagasana nakumfashije nazo ekuteri zanjye na ekuteri babo bafite ibikoresho by'umusirikare wa Kongo umusirikare wa FARDC zana hano ekuta yazi akira kiramaturi afite ekuteri nk'iz'umusirikare wa FARDC niwe wambaye kurusha ikigori akanga diveriseri ntibagiwe ikigo dukomeza ikiganiro kabyara harya uyu munsi ku itariki 17 byagenze bite mu mateka ya Kongo na Kabarebe uyu munsi ntago ari Kabarebe bavugaga Kabare General James Kabare hariya muri Kongo kura amanyuguti abitwaga Bizimana Karaha muheto ntubaze bitwaga Bizima Karaha buriya rero iyo ugiye ibunaka ugasanga wenda kuvugira gute naho uravuga utereka mbigenze gutya da ni uyu munsi rero ni tariki twavuga yuko hari muri Gihonga 1997 ingabo za Resistance Alliance cyangwa se itsinda ry'abasirikare bari bayobowe n'umusirikare w'u Rwanda yitwa General Kabarebe ariko Kongo bitaga Kabare yego zigaruriye umujyi wa Kinshasa ku manywa y'ihangu umujyi barawutaha umujyi munini cyane uri mujyi ikomeye muri Afurika utuwe na miliyoni 20 ubu ngubu ntekereza ko icyo gihe Kinshasa itari hasi ya miliyoni 10 ibyo mbivugiye yuko hari abantu badukurikiye bashobora kuba batarabona batarakandagira mu mijyi ituwe gutyo niba Dar es Salaam ifite miliyoni 4 ubu ifite miliyoni 4 Nairobi ikaba ifite miliyoni 3 n'igice Kampala nayo ni 2 n'imisago u Rwanda ruri muri miliyoni 2 kandi waratembereye aho ngaho ushobora kuba utarabona umujyi munini nka Kinshasa n'amaso yawe Kinshasa ni umujyi munini ikomeye ku isi na Lagos inatuwe muri ubwo buryo nibwo rero impamvu bivuze no kubera iki nuko urabona tuno tujye twango twa back mu buto hano bamaze iminsi abarusiya barwanira dutura miliyoni n'ibihumbi 70 en fait niba bavuga ngo gufata Kongo nka igihugu kirije ya ariko no gufata Kinshasa ubwabyo abantu babitware muri gufata nk'ikindi gihugu no gufata nk'ibindi bihugu byinshi bwo kuba tuye Kinshasa n'u Rwanda hafi ishuri ebyiri urumva baruta abatuye u Rwanda bose cyane noneho impamvu nshaka no kongera kandi kantu nuko kabutire y'umujyi gufata umujyi ntago ari ibintu wafata ko birahise sana kuko hari abagiye abantu bakarwana bananirwa umujyi bananiwe igihugu buriya Jonas Savimbi wari umugaba w'ingabo za UNITA wari umutwe warwanyaga igihugu cya Angola yafashe imijyi ikomeye nka za Huambo ni umujyi ukomeye muri Angola afata iki n'iki ndetse akajya yinjira no muri Rwanda ariko gufata umujyi bikamunanira akawigera ariko bikanga sasa rero ingabo iyo alliance uko kwishyiramo kw'abasirikare ndavuga ko hari abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi ex-FAB icyo gihe bari muri operation yari yoboye n'ingabo z'u Rwanda harimo ingabo za Uganda harimo n'ingabo za Angola abantu bari bafite imyaka y'ubukure ntago bavuga ko batanazibonaga zinyura i Kigali zijya muri iyo mirwano harimo nyine n'abakongomani batandukanye barimo na Laurent Desire Kabila birumvikana nawe wari ufite ihuriro ry'imitwe myinshi kuko ka FDL iryo jambo ribanza na alliance urumva alliance de force bivuga rero yuko ubwabyo insertion mpamvu nyikoze nuko réussite y'urugamba gufata igihugu gufata capitale nko twabivugaga muri n'imitwe nyinshi urumva harimo tufaturage tutabeshyanya karinja harimo ingabo za Uganda n'ingabo z'u Rwanda zifite commande y'icyongereza komandoma igendanye n'icyongereza n'igiswahili urumva hakaba ingabo z'u Burundi zari zifite komandoma iri muri buryo y'igifaransa hakaba ingabo za Angola zari zifite komandoma y'Iportugal nawe urumva zari ingabo ziri mu buryo bw'agatogo nka cocktail y'ibisirikare ariko aho rero komanda n'izina rya afande James Kabare rizamo ko gukomandinga abasirikare batavuga ururimi rumwe kandi bakagera kuri objectif imwe ni ikintu kitari cyoroshye mu buryo bwa tactique wabitekereza gutyo kuko sa abantu babwira ngo canga ku buryo bworoshye icyo ni cyo umuntu yabasha kuvuga ikindi nanavuga ariko cya kabiri nuko mvuze ko na objectif zitasaga nabyo bikaba byahindura commandement uburyo buri hadi sinababeshye objectif uvuga ni iki nicyo iyo mitwe y'ingabo yarwaniraga tugende ku gisirikare ku kindi igisirikare cy'u Rwanda bivugwa ko kandi nibyo bigaragara ko cyarwaniraga gucyura impunzi zisaga miliyoni zingahe zari ziri ku butaka bwa Kongo zafashwe bugwate n'abasirikare bazo bako Habyarimana baje kuva Mariri ari kavamo FDL kagera icamo ibice byinshi tubona uyu munsi cyo ni icyambere
ariko nkivuga kuri icyo gisirikare nkivuga ku byo gucyura impunzi mpasimbutse harimo nanone wari gucyura impunzi udasenya inkambi zari zimeze nk'inkambi za gisirikare zaba za Mugunga Kibumba n'ahandi hose urumva bivuze ngo rero u Rwanda rwari rufite rwashimaga hababara muri ubwo buryo mvuga haruguru ariko u Burundi ntabwo twerekwa neza ngo tumenye Fabeyo yari muri Kongo kubera impamvu iki kitari hafite izo elema wavuga ko ziri menace ku gihugu cy'u Burundi cyo ni kimwe Uganda hari hatarabaho za ADF gusa wenda mu buryo bwa gisirikare barashobora kubona yuko nibatsinda ba Alice Rakwena uriya mudamu warwana gutekereza bwa Museveni ko wenda Kongo haba ari ahantu heza ho kugira gute ho kuba bakwinyagamburira akaba yavuga ati reka hari ahantu hatekane kugira ngo hatazaba backup y'abarwanya ubutegetsi bwe ariko n'ikindi umuntu yanavuga nuko nubwo tutabishyira muri cadre ya menace ku gisirikare nuko abahanga bavuga yuko intambara yivi kagera yorohera abantu bayirwana bazi ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi iri jambo rirakomeye bashobora kwisubiza ibyo batakaje barwana noneho rero Kongo banzubiramo gato intambara yose urwana iyo ujya kurwana intambara ubuteganya ibintu byinshi birimo n'icyuko ushobora kuripeyaringa ku buryo bworoshye urumva no kugaruza ibyo watakaje urwana iyo ntambara yego niko bigenda ntabwo kuko harimo byinshi ariko nkazanye imbere kubera impamvu imwe cyangwa nyinshi kuko amoko y'intambara ni menshi ntabwo sibyo twaje kuganiraho impamvu nkazanye no kubera iki nuko ntekereza ko abaplaninze kurwanya Kongo basomye amateka basoma histoire n'ibintu byose ntabwo bari bayobewe yuko kurwanira muri Kongo uretse kugera ku ntego ugamije urumva uretse gutsinda uwo mu Rwanda nkuko bitekereza uretse gucyura impunzi ukaba wizeye ko uzicyuye uretse gusenya izo nkambi ku ruhande rw'u Rwanda uretse Museveni kubyo yabatekerezaga uretse ko ibisirikare bishobora no gufashanya kurwanya intambara ukavuga uti igihugu kimwe gifite impamvu reka nyifashe gikure heriya mpamvu nta n'impamvu cyacyo imaze kuvuga haruguru gishyigikira gifite ariko rwose mbiceho akarongo aba bantu barisomye amateka bakaba n'abahanga bari involved muri iyo ntambara ntabwo bari bayoboye yuko uretse ibitakarira mu ntambara nk'ubuzima bw'abantu ariko bashobora no nk'uko bivugwa n'amakominote international bashobora no kwisubiza ibyo batakaje bayirwana nese ko ngo si igihugu gikize ni igihugu gikize kandi ntabwo gikize uyu munsi ntabwo gikize uyu munsi gikize kuva kera mu mateka ya Kongo nibyo navuga ngo uzi gusoma wese yaba arasomye gusa ibi ntabwo bigaragazwa ibimenyetso byabyo kuko ntabwo tubona nashikomeze gukora ubushakashatsi kuri iyi ntambara muri Afurika biratugora tuvuga intambara mu magambo ariko sindabona abantu bashyira imbaraga mu kumenya iyi ntambara iyi cyangwa iriya yakoreshejwemo amafaranga angana iki sibyo kimwe nuko n'abakongomani bavuga bati abantu baje mu gihugu gukuraho ubutegetsi bwari buriho ntibabuze nabo n'ibyo bagendaga bahura bisubiza n'imirimo n'imitungo ya Kongo nabo ntabwo babigaragaza mu buryo bw'amafaranga ngo umenye ngo Kongo urugamba rwahabaye rwatwaye amadolari angana gute mu mafaranga icyo ni icyambere cyangwa se bariya bavuga bati hari ibyacu batwaye ngo nabo babishyire mu mafaranga tubimenye ni ibintu biri aho ngaho gusa nka burabura ariko yaba burabura yaba iki ibyo mvuze haruguru ntabwo bikuraho yuko iyi ntambara ishobora kuba yaratwaye imbaraga nyinshi sibyo ariko abakongomani bavuga bati nubwo yatwaye imbaraga nyinshi washobora kubona bayirwanya barazisubije mu buryo cyangwa ubundi ntabwo wabihakana ushingiye kuki neza n'abana ntabwo bagiye Kongo kubarenuza uko byagenda kose gusa akandi kantu mpise ntekereza nuko Kongo iyo ivuze kuko ndasa ibyo mvuga ndabikura mu bitekerezo by'abakongomani bakunze gutangaza iyo havuzwe wenda nko kwisubiza nanjye kandi biciye akarongo kwisubiza ibyatakaye mu ntambara ari ku mitungo yaho wagiye unyura urwana n'iki byose kandi nijabo uretse nk'ibintu igihugu cyaba gifite muri trezor zacyo mu butunzi bwacyo wenda abantu bagafata igihugu kandi harimo n'abakongomani bo kubijera kuko ntago ari ingabo zagiye zidafite abanyakongomani bajyanye ariko urareba ugasanga ku myaka wamara muri Kongo turaza kureba intambara zitandukanye zagiye ziba kugeza kuri uyu munsi ariko usanga kugira ngo ubone icyo wakwita gahenge umuntu warwanye muri Kongo yaba yabonamo akanya ko kwigarurira byinshi birimo no kukavaringa nayo ibyo yatakaje arwana
episode ya ziriya ntambara zo muri Kongo igaragaza yuko byabigoye ngo warwanye bigutwaye amezi hafi 9 mu kugira ngo uzagere Kinshasa sibyo hatarashira umwaka abantu basubiranye bahawe dusinde intambara ubwo se wambwira ngo n'uwaba yacukuye amabuye n'uwaba yagize gute yaba yacukuye ibirombe bingahe karija fata 97 urugamba rwatangiye sibyo amezi ageze kuranga abantu bagenda mobile bajya Kinshasa noneho ufate 98 akubwo izo terime za gisirikare uzwa abantu bose bazumva ngo bagenda mobile n'uyu n'abantu barwana bagenda n'amaguru none se ubwo ko tuzumva twese baze muri commentaire ariko urabona bose nicyo moderateur amaze moderateur w'ikiganiro nicyo bagenda mobile nuko kongera bagenda mobile phone nuko kubera ko hari intambara ngendanwa urumva ngenda ko zigendeshwa n'amaguru ibyo tuzabimbazeho gutaha byose twabireba ariko no kuvuga ngo nige wazanye iyo sije yuko abantu barwaniye muri Kongo nta gahinda kenshi bari bafite kuko batekerezaga kwisubiza gukavaringa ibyo bazatakazamo ariko hano mpamvu ngeze ahangana kwerekana ko nta n'umwanya babonye kuko script bashobora kuba baratwaye ishobora kuba yarazemo inshishi kuko ntabwo wambwira ngo bagiye gusetinga James Kabarebe nk'umugabo w'ingabo za Kongo zitwaga FARC icyo gihe Forces Armées Congolaises zitaba FARDC ngumbwire ngo bari guteganya yuko Kabila azabahinduka bakajya gufata umwanya wo kujya mu buyobozi bw'ingabo bazi ko bizicanga nyuma ahubwo mu bigaragara ibyo bita contrainte mu mishinga abantu bakora imishinga barabizi kuko uri umushinga hakazamo utateganyaga bigaragara yuko muri plani yo kugwara muri Kongo hari bityo kimeze nka tsunami itarapanzwe mbere nkatekereza ko ahubwo imyaka yari gukurikiraho yari yo kuvuga ati rero twicare Kabila dore twatakaje imbaraga niyo mibare igakorwa yose hano haguye ingabo nyinshi kubera kugira ngo bariberating iki gihugu ariko natwe n'ikiyasi cyo kugira gute cyo kutwishyura ibi ngibi kuko iyo batakwishyura ibi ngibi karinija abarwanye bacyura impunzi bafunga inkambi z'impunzi bagombaga kugarukira nyine aho inkambi ziri ntabwo bari gukomeza ngo bagire Kinshasa bagiye Kinshasa gufunga inkambi z'impunzi zari zihari ntekiza ko hari bafaze yo gukemura ibyo mumaze kuvuga haruguru urumva noneho faze ya kabiri ikaba yo kudiringa kuvuga ngo ariko mwebwe n'umukemura ibibazo byacu mukemure n'ibyacu mutugeze Kinshasa icyo ni cya kabiri ariko ya gatatu yari kuvuga ngo twatakaje bingana gutya mu bidusubize ntekereza ko abantu bajya bibaza ngo Kabila yahindutse u Rwanda n'ingabo zarwo n'abagande n'iki kubera iki ntago uratanga igisubizo kugeza uyu munsi ariko kimwe mu bisubizo bishoboka nuko yabonaga ko eventuellement abo barwanyi bazamwishyuza bazakora synthèse y'ibyo bakoresheje barwana bagasaba bakamuha fagitire iriya fagitire rero Kabila nawe ntago ari umwana yaravuze ateka dushwane hakiri kare batarankorera fagitire bakansaba cyangwa nkasabwa nko gukora amamonima y'abasirikare b'intwari barwanye babohoza Kongo kandi ushobora gusangamo mu bindi bihugu ibyo ni ibintu bizwi abantu tubona amamonima y'ingabo za Senegal ziri muri France tubona u Rwanda rwambika imidari n'abagande nabo hari abanyarwanda bita intwari tubona iyo midari igenda igira gute na Kongo niyo mpamvu rero abantu babona kugeza uyu munsi nta mamonima yibutsa ibikorwa bya gitwari by'ingabo z'u Rwanda cyangwa se n'ingabo zari ziyobowe n'u Rwanda byabereye ku biraro bikomeye nka za Kabaro ahantu bakubwira ko habereye intambara zikaze za Moba ngira ngo muri district ya Tanganyika y'uyu munsi hari ibintu byo muri Kinshasa byabaye imirwano ikaze igiye irenze ku buryo abantu baba byibuka abantu barwaniye muri Kongo bakakubwira ayo mateka ariko kuba yaragiye d'une façon inaperçue uyu munsi bakabona atari muri document nta bantu badocumenta uretse operation ya Kitona gusa abahanga banavuga yuko itana bigitangaza cyane kurusha izindi zabaye muri Kongo ya mbere iyo ngiyo ya Kabila bivuze ngo ibyo byose mpamvu tutabona uyu munsi ni umubare Kabila yakoze Kabila père akavuga ati ubundi hazagira umuntu unyishyuza ibi ngibi abantu ko mbazi kandi yari kwishyura rero jewe akora agategerejwe kanje mbona gashobora kuba karateye rubutire y'umubano w'ingabo z'u Rwanda na James Kabarebe na Rwandezere Kabila cyangwa se akanavuga ati abantu banzanye ahangaha bakangeza ku butegetsi sibyo bakaba baje bagafata no high command y'igisirikare mu minsi imbere ko bagenda biyegeranya bazana byishyura cyangwa nabyanga kubyishyura bikaba bikibazo twatangiye tuba hari 17 z'ukwa gatanu ariko mu kwa 11 Mzee Kabila yisagira Kabarebe umugaba mukuru w'ingabo za Kongo Kinshasa 9-7 kuki atakoze rupture ngo na Kabare
agende gute nasubira ikibazo cyane numve neza donc kuki ataciye umubano w'izo ngabo z'u Rwanda na Uganda ngo n'uwo yagize umugaba mukuru w'ingabo za Congo Kinshasa nawe agende. ntabwo urimo kubyumva neza ubundi habaye rubutire yo gushwana ko izo alliance ariko zari ziyobowe n'ingabo z'u Rwanda byabayeho nyuma yuko James Kabarebe abaye umugabo w'ingabo. Niho wenda abantu bashobora kuba badasobanukiwe neza yamaze igihe ota urumva ko ari umugabo w'ingabo hanyuma nyine haza kuba icyo kintu cyo kutumvikana cyangwa se Kabila aza kuvuga ati musubire iwanyu basubire iwabo. Ni amateka maremare havugwamo ibintu byinshi urumva James Kabarebe afite imbaraga nk'umugabo w'ingabo mukuru urumva kandi igisirikare cya Kongo icyo gihe uretse abo kwa Mobutu barimo bagaruka mu gisirikare cyari igisirikare cyitwa juvenile kitari yubaka ku buryo utashobora kuzamura intugu rero ku bantu bakuzanya aho ngaho ku butegetsi gusa Kabila imiterere y'abakongomani na diplomasi yabo ntabwo uko tubibona umunsi ari ya none nabo nuko bahise navuga niba kumenya ubwenge niba biri muri kamere z'abakongomani bahise bavuga batari ku bundi aba bantu baje ari benshi hajemo abanyangura navuze hajemo abanyarwanda hazamo abagande hazamo abarundi ariko nawe Kabila atangira gushaka andi maboko niko rero yagiye yaprosha ibihugu nka Angola Sadek babyita Sadek y'uyu munsi urumva Sadek iragenda igaruka n'ubundi mu bya Kongo yaproshe South Africa ntabwo byari byoroshye yari kiri mu kangaratete bari ba Mandela batarakomera ku butegetsi bagihanganye no kuva muri apartheid ariko nka Zimbabwe yo nubwo itari maze igihe kinini cyane ibonye ubwigenge ariko muri imyaka 17 ntabwo ari mikeya abantu bari ku butegetsi Robert Mugabe yaramaze ku butegetsi so ubona ko rero reka tugacengezemo ubona ko Kongo byayikomberanye iteka ishaka abantu ku ruhande ihita yangaje izindi nshuti zo kuyikiza uwo bari inshuti nanone bagashwana ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma rero ari nabyo turi kubona ubu nyine ibyo turimo kubona n'uyu munsi aya mateka turareba kucya komeza kwisubiramo no kuvuga ngo rero nicyo warumbajije mu kanya ni uwo mucyo nashaka gushyiraho ntago habayeho rubitire mbere ngo hajyeho James Kabarebe nyuma ahubwo byabaye byose bigenda neza hanyuma iby'imishwano biza nyuma ndetse ubwo uzi ko umushwano uwo mushwano ari no wanavuyemo intambara ya Kongo ya kabiri yatumye agenda Desire Kabila kuvuga ngo yatumye agenda ntabwo ariko nabivuga yagiye ukwe ni aferi y'abakongomani kugenda kwe ntabwo kwemvorovinga ntabwo mu mateka yawe atwereka ko hari imbaraga zo hanze ni ibintu abantu bavuga mu magambo kubera ko buri ufashe imyaka igeze kuri 4-5 hakabaho evenoma abantu bashobora kuyita coincidence muri politike ntabwo coincidence muri politike ari ikintu kigendera ku munsi umwe n'undi mu masaha 28 bishobora kuba ari evenoma zikurikiranye kwa uti kuki kingi cyakurikiye iki ngiki kuki bashwanye n'u Rwanda hanyuma akaza no kurasirwa muri Palais de Marbre hariya yakoreraga ariko ubona ko iyo biza kuba hari imbaraga zo hanze zirimo nyinshi cyane Kabila wamusimbuye nk'umuhungu we yari kuzishyira hanze nta soni byari kumutera yari powerful mu buryo bwo bwose ku buryo mbona yuko kandi ikindi cya kabiri ntabwo wari no kubona umubano ususurutse ukuntu runaka hagati y'ubutegetsi bwa perezida Kabila wiciwe se nabo bashyiraga mu majwi yarimo ubutegetsi bw'u Rwanda n'ubutegetsi bwo mu Bugande no kuvuga ngo rero akenshi na kenshi tunavuga ibera muri Kongo hari ibibazo koko bituruka hanze extrinsique hako n'abakongomani bafite agahirye k'ibibazo bishobora no kwivaniramo kwicanira ubwabo hagati yabo cyane ko mu rupfu rwa Kabila tuzarugaruka ndimo ndategura icyegeranyo kigaragaza uruhare rw'abanyekongo mu bibazo bya Kongo twanakoza gukora ikiganiro cyanticipatinga kuri iyo ngingo nicyo ngiye kuvuga akakanya nuko akenshi na kenshi urabona urupfu rw'umuperezida Marshal Idriss Deby wasimbuwe n'umuhungu we muri Chad ujya kureba ugasanga nyuma y'imyaka 2 umuhungu w'abantu bemvaruvinze mu rupfu rwase arabababariye ibyo nabyo bijya gusa n'ibyabaye muri Kongo ku rupfu rwa Laurent Desire Kabila aho umuhungu we urumva bivugwa yuko umunsi yishwa yari yatanze komando kuko umugabo w'ingabo za Kongo yo kwambura imbunda abasirikare bose bari muri Kinshasa zikabikwa mu byo bita amura naho abasirikare babika imbunda cyane zintoya urumva ubu uvuye ku kazi ugira ushyira imbunda ntabwo yisegura abategeka kugenda kuko muri Kongo baragenda pe n'umutori babaye uniform ariko bose bakuwe imbunda kandi muri icyo gihe ajya muri Lubumbashi kugira ikintu kimeze nka sejoro kandi ajya muri Lubumbashi mu bihe ubona ibihuha byagaragaza ko hari umutekano utari mwiza muri icyo gice cya Kinshasa rero kuba ari guhisemo kudisaminga abasirikare nabyo urumva ko hari ikintu cyashobokaga aho ngaho kuba cyaba kandi yarazi neza
mu buryo bumwe cyangwa ubundi. So ntabwo mba mu butasi bwa Kongo, ariko nibivugwa kuri iyi mihanda ntabwo twabura kubivuga, ariko nukora icyo cyegeranyo cyo kureba ku ruhare rw'abakongomani mu bibazo byabo bwite, n'icyo uzavuga tuzakenseremo nitugera niba hari uruhare urwanjye rurimo simbizi ufite uko bipanze, ariko twazabivugaho kugira ngo nabyo abantu bajye bamenya. Ni nkuko wavuga mu 23 uyu munsi ngo uyisibanganyije ukayisiba cyangwa ukayibyeneye byose ngo Kongo yabigize amahoro. Oya, yasigara ibibazo muri turi, yasigara IDF, yasigara Red Tabara, yasigara ibibazo kwa Mudu wicana, yasigara ibibazo byo kutagira imihanda ihuza intara, yasigara ibibazo byuko igwa rugomero rukomeye ku isi rwasibanganye ubu ngubu n'iki byose yasigara ntabwo ko yahita perfect. Yasigara ibibazo nyine byinshi byabo bwite, nubwo n'ibindi nabwo ari ibyabo bwite. David, reka tugaruke kuri cya kibazo narimo mvuga mu kanya, kuki ibi bintu bisa? Kuki ibi bintu bisa? Donc icyo gihe Kongo yitabaje abo bangora, yitabaza abandi, none n'ubu mu bibazo irimo by'intambara irwanamo n'iriya mitwe harimo na M23, harimo iritabaza SADC, hari n'ingabo za East Africa. Kuki kurunda ingabo muri Kongo ari umukino ukoraho? Ikibazo kiri muri Kongo kiri n'ahandi hantu hose hagiye haba insurgency cyangwa se ibintu bijyanye n'amakimbirane mu bihugu. Iki kibazo kiri muri Kongo kiri no muri Libya, kikaba cyabaye muri Iraq bagereza guhangana nacyo, kandi akubwira impamvu zigenda zigitera. No muri Afghanistan gishobora kuhaba, cyashoboraga kuhaba, cyangwa kizakoza kinahabe. Kubera iki? Ari ukuntu abantu bakemura ibibazo, urumva bigasa nko kwampita urabyumva, kuko wafata igiti ukagenda ugikataho amashami, ari cyo kibazo, uyakata n'urukero kereza, ariko nturandura igiti nk'ikibazo ngo kirandure imizi. Nturebe imizi y'ikibazo. Abantu bagiye bafasha Kongo, bagafasha n'ibyo bihugu maze kuvuga haruguru, nagenda nsobanura n'impamvu yabyo. Ntabwo bagenda barandura ibibazo bihari, kandi ngo banafashe niba uranduye igiti A utere igiti B cy'igisubizo, cya giti B kizashebukemo ibisubizo. Kubera ihe mpamvu. For instance, reka tubwira abantu benshi bari mu Rwanda kugira ngo babyumve neza. Ndakubwiza ukuri kuri izi kamera, iyo u Rwanda rutaza kuza ngo ruvanga abasirikare gisifaya na RPA, tuba dufite intambara nk'umunani muri iki gihugu inkeya. Urimo kureba nabiri abongereza bavugaga ngo preparinga ngo bizatwara imyaka 5 n'icyo, ubu abantu baba bakiri kuri faze nk'iya kabiri yo guhuza ingabo, sibyo? Sasa murabivugira iki? Muri Libya habaye igihe cyo gufata ubutegetsi, bapushinga buti buri musirikare wese, ntibanafata elite commandos barindaga abasirikare b'intwara ngo barindaga Gaddafi, ngo bavuga bati mwebwe mwari mwarariyeho, urumva mufite na ideology tutazi, urumva. Ariko umusirikare wo mu ikambi ya Sirte n'urugero, umusirikare wo mu ikambi ya Bengazi Gafifura aho ngaho, uraza kumwirukana mu gisirikare ngo nuko mwafashe igihugu. Mu by'ukuri urebye n'imihangayiko yitwa ko ufite wenda urwanya Gaddafi niba kuko ihari, nawe mwari mwayisangiye, sibyo? Hanyuma ko mwari mwisangiye mukamusangiye n'igihugu, niki cyababujije gushyira hamwe ngo muvuge muti twishakemo utameze neza, urumva? Ariko abameze neza dukora nicyo ni kimwe. Genda muri Iraq, ingabo za Amerika zaragiye zirukana abasirikare ba Saddam Hussein, bari bakomeye, bari mu bisirikare bikomeye ku isi, bafite intwaro zihambaye n'imyitozo ikomeye, ariko bashaka kujya kubaka ikintu wakwita igisirikare cyabo ku rundi ruhande. Cya kibazo cyari gihari, bajya gukora greffage yo guteraho ikindi kibazo, aho kugira ngo barandure ikibazo cyose n'imizi. Babikora babizi, babashaka guteza insurgency zamara igihe kirekire cyane no gutuma ibihugu bijagarara n'iki bintu nk'ibi. Rero n'u Rwanda ruri muri ubwo buryo. U Rwanda narwo rumeze nka Amerika, rumeze nka Amerika na OTAN. Ibyo OTAN yakoze muri Libya, ibyo u Rwanda rw'interveninze, ibyo Amerika igenda ikora, hari ukuntu ibihugu bijya by'intervena ukabona ko by'intervena mu mujyi ujya gusa. Okay, wavuga uti Kabila nta mwanya yahaye u Rwanda kubera ko yahise ashwana, ibyo ndabyumva. Ariko none ikintu cyagombaga kuba nanone akaza bityo kibazo cyo kutabona umwanya wo kubikora, wenda ibyo ni Rwanda rwabisobanura ntabwo ari jewe, ni ukubona ko abantu kuvuga ngo bagiye bafite intention yo kubaka no guhuza mu buryo kandi buri professionnel ibisirikare byombi, urumva? Ntabwo baba ko byakozwe ari processes yabaye mu buryo bufatika, ko ntabwo tuzi phase ya mbere yo guhuza exfare na exphase icyabaza igisirikare cya Mobutu, urumva? Na FDL cya gisirikare cyangwa se FARC, iyo process yabereye mu kihe kigo, bahurijwe he? Nkuko tuzi ko mu Rwanda bahurijwe, ubona indi phase gahurizwe igako bagapasinga tukayibona, urumva? Tukavuga tuti ingabo umutwe umeze gutya niwo wahereweho mu guhuza abasirikare. Ibyo kandi ni ibintu abantu bazi, urumva neza. So rero ibyo nshinja bene ibihugu bijya kurwana mu bindi bihugu ntabwo bigenda icyambere nkuko bivuze mu kanya ngo birandure ikibazo, bikirandurana n'imizi, kuko bakwiyeho mu butu bashyiraho undi muntu mu butu umeze nka Mobutu wa kabiri, nimwe ahita nabahinduka.
ugiye gushyira ku munzani no gucuzinga aba bantu baba bagiye kujya ku butegetsi bikorwa n'ubwo butegetsi bugiye gukuraho ubundi usanga hataba hanogejwe icyo kintu cyo kuvuga ngo tuzanye nde hari Petero ahubwo bazanye agasimbura Peter. Nta tandukanizo na rimwe iri ngiri narizimo Mobutu yari afite kuri Laurent Désiré Kabila. Bose bitekereze yari imeze kimwe, gusa Mobutu ahantu arutira Kabila nuko yatewe ntiyitabaza amahanga nka Marshal akavuga ati nzapfa ubwanjye, urumva agakinjura amahoro akigira muri Maroc. Harya ubundi mu mahame ya gisirikare Marshal yatewe aratabaruka yakareka Mobutu yapfuye nka Marshal ntabwo yigeze bango nkabarangogera gute, niba yanabivuze nta byabaye ntabyo tuzi, urimo kureba kandi nibyo ko gitana risore narimo kuko ntabwo Kabila ari umusirikare tuzi ngo twingingo ni peti ringanikiye Kabila pe none nka Laurent Désiré ya urakoze cyane. None nkavuga ngo rero ikibazo gikunze kubaho kugira ngo tuce akarongo nuko kutarandura ikibazo n'imizi gihari no kuzana umuntu ujya gusa nawe urimo gusimbura, kandi ayo namakosa twatwerera aba bateguye izo operation. Ndetse buriya hari umuntu uzakubwira ko ngiye kuvuga ikintu kidashimishije abantu banyuze neza, hari umuntu wazakubwira ngo aho kugira ngo bigende gutyo mwatwara wa muntu nk'urwitwazo, urumva akabafasha kugera ku butegetsi. Ari byo ntekereza ko Uganda n'ubundi byango bakora na Ngora bagera ku butegetsi ntibabumuhereza cyangwa bagahita bamukuraho kuko bamaze kugera ku ntego yabo atarabakuraho nyine basa nagona ko ari game itaragenze neza. Barafite ubutasi bafite bagomba gukuraho Kabila ataritandukanya nabo, kandi bagafinda ibyo bafinda bigacamo. Ibyo bafinda ntumbaze ngo babifinda bate urumva karabibye rero na nyina ndabyara umuhungu n'umukobwa, urumva Kabila nawe abatanga nyine yo turufu aravuga ati wa mugani nazananga no gusinya kuri ya fagitire, sibyo agahirika cyane ko muri iyo fagitire harimo fagitire itari fagitire palpable. Kongo ubwo turimo kuvuga rwanarangiye icyo gihe rwa Kinshasa yafatiwemo bivuga ko hari ikintu bita Remera, amasezerano ya Remera ni muri Sud Kivu Murenge. Nubwo ayo masezerano yanditse atari imikono myinshi, ariko bigaragara ko mu abantu bari bumvikanye, abantu batangije urugamba nabo ba Kabila, harimo ikintu cyo gushyira agace karimo umutekano, safe zone ifite intera ya kilometero 300 uvuye ku mupaka wa buri gihugu, kuva ku mupaka wa Tanzania ukaca kilometero 300, kuva ku mupaka wa Burundi ukakubita kilometero 300, kuva ku mupaka w'u Rwanda ukakubita kilometero 300, kuva ku mupaka y'Uganda ukakubita kilometero 300, kuva ku mupaka wa Angola ukakubita kilometero 300, ku buryo Angola nayo ibiri safe ku bijyanye na Inita na Savimbi yuko atazaza kubatesha umutwe. Rero ntabwo management iyo safe zone so far isobanutse ngo tumenye ngo hagomba gucungwa gute, ariko ikibikwerekana ko nayo musi tuvugana iyo nizo operation zibera hari ahantu ubona icyo kintu ziba nkaho zigamije. Niza East African Community ubona rero umurongo wabasa nkaho barimo n'ingabo za operation suja ziri muri Uganda zigenda zikajya muri za Ituri nayo hose, ubona ko icyo kintu bagitekereza bose kilometero 300 byabo bumvikanye Remera baracyabirwanira. Niyo mpamvu n'ibyo Rwanda ruvuga ufashe FDL ukayipushinga inyuma ya Warikare ubanze intureka mwagirana zaba nkeya, ugafata Red Tabara ukayikubita Kindu n'Amanyema kilometero 300, ubanza bavuga ati bagende bazagwiyongiyo, ugafata Tanzania igira amahirwe igira Tanganyika hagati ya Tanzania ntagira iri saved ku yindi mpamvu. Njya nkunda kubigarukaho ku bintu bijyanye n'imipaka y'amazi burya ifofera tansiyo. Ubu ngubu n'induruburo hagati y'u Rwanda na Kongo, iyo ahantu hose hari Kivu habara ubutaka tuba tubona byinshi tutabona uyu munsi, ariko intambara zo mu mazi zirahenda, nta bantu bapfa gusabota mu mazi uretse ko harimo n'izo mbaraga zo kubakubita, urumva. Ariko tuvuye nk'inyeshyamba zakwikorera amazi ngo zigiye gusabota ikindi gihugu birazicanga, birashoboka ariko biragorana cyane. Operation zo mazi zirahenda, none ufata nk'ikiyaga nka Tanganyika, niyo mpamvu Tanzania idasogongera kubera muri Kongo, yiza kugira inzira y'ubutaka ngo bayereke noneho ukuntu intama yambara. Ubu ngubu izi nyeshyamba n'amatiku yose abari muri za Kigoma kuzagenda na hose ndetse no muri Tabora hose baba barasogongeye, bajye bashima Imana ko bahuye na kiriya kiyaga. Imana ifite ukuntu yubaka ibintu kuba yemera. So nkavuga ko rero kugira ngo ntaza kuhatinda, ikintu cyo kuba ibihugu bijya kurwana mu bindi bihugu ntibikemure ikibazo burundu, ahubwo bigasiga bikamera nk'ibyikunze cyane. Navuze ko hashobora kuba elementere, reka akavuyo gakomeze kuba birabareba, byo ntabwo mbizi, ariko nabyo birashoboka. Ikindi navuze uburyo bw'imyubakire y'inzego ibyo bita security apparatus cyangwa appareil sécuritaire y'ukuntu abantu bazigira basigaye. Noneho ibyo bihugu ntabwo niba kubishyiraho umusaraba wo kuvuga ngo biranabishinzwe byonyine, kuko ari wafashije gukuraho Saddam Hussein, ariko uko biri kose nubwo Amerika yagiye n'iyo alliance nayo y'abanya Iraq
cyari ikiasi cyo kwireba bakavuga bati buri musirikare wese yari umuhire kuri Saddam ku buryo yabizira n'uwari umuhire kuri n'uburenganzira bwe kuko yari igisirikare cy'igihugu. Buri musirikare wese yari umuhire kuri Gaddafi nubwo yari umuhire kuri wese yigeze ababwira ko atayoboka wari uje mushyashya. Buri musirikare wese wa Congo wa ex phase uretse wenda bari bitaga DSP division spéciale présidentielle barindaga Marshal Mabuto, abandi ni bari aho ngaho gusa bose inkori ku mihanda nk'abandi bose, ntago bashoboraga kuba encadré bagashyirwa hamwe batihuje, basa nk'abihuje ubundi icyo kibazo gihari. So nkabona ko rero ino recrudescence y'ikibazo cyo muri Congo irava mu buryo liberation ya Congo post liberation ya Congo yamanaginzwe uburyo nyuma yo gufata ubutegetsi gufata Kinshasa byakorewe gestion irimo iyo ngiyo itari technique urumva, kandi no kutikiza Kabila kandi bamubona ko rwose babibonaga ko ari umuntu competence yizagorana bagatseta ibirenge urumva. No kuba abakongomani hagati yabo ku giti cyabo ngarutse ku bantu muri abakongomani ubwabo bataratekereje ibyo batarenda no kubitekerezwa batangiye mu ntabara babona abatabara kuko ahantu hari abapfu haba n'inkongoro urumva ntago bari kubura abatabara rero. So kandi ni muri uwo mujyo banatekerezaga bati naba badutabaye nako badushyira ku butegetsi urundi rukundo, iyo urukundo rw'igihugu byo bari kugarukira aho inkambi zabo zari ziri bagacyura ntatugeze Kinshasa. None rero ko baje n'abandi baza babifata nkazabarahurura bati nabo bahurure nk'abandi ibintu nk'ibyo ngibyo. So abanyagihugu nabo ntabwo ndajya ku musozo w'ikiganiro ntabwo ari cyo kiyoboye bajya bagira ikibazo cyo gufashwa, bamara gufashwa ntibajye mu buryo bwo kwifasha wa mugani wa ONG ya mugenzi wacu gutamana urumva. Kandi n'ubundi nkubwiza ukuri igihe cyose buri gihugu dushyiremo Congo ducaho akarongo uyu munsi kitakwicara ngo kishakemo umuti gitegereze ko Rashi izatabara. Yari mu baperezida ahubwo basaba ko bagiye kumvikanisha Ukraine n'Uburusiya. Nta kibazo nagenda bagiye gukora intervention nashyiremo agatege ntacyo bitwaye urumva asigiwe bishwana agiye kunga abandi. Nuko nyine abanyafurika babaye igihe cyose Kongo itarishyira hamwe ngo yishakemo umuti urumva ikagendera ku byo yihuheramo nk'ibyo Bongereza bahuheraga mu Rwanda ngo bajye bahuza abasirikare babanje kwicarana mu idarasa mu ishuri imyaka 5 ngo nibwo bamaze kugira capacité ngo yo kuva mu butegetsi bwatambutse yinjira mu myumvire mu bundi bugezweho. Ni ikigo ni nka batanu nk'inyakinama barangijemo bagafata abana bakajya muri kaminuza y'Ubutare bati abandi 10 ubwo wari kubazarangiza ryari na muto ngo ntabwo yabikibayeho. Bimwe James Kabarebe yavugaga ngo nka Robert Murasira yarakibana nka X-Far cyagiye bakavuga ati ngenge vuye muri gati we turavanga ingabo kaza ni X-Far ari ukajya kiganiro cy'umuto ese baba cyete gumbura cyete X-Far we ngo ntimuzi ko byahindutse uretse yuko nanone ibyo uretse ko bizana mu byo ukuntu ingabo z'u Rwanda zahinduye izina ntabwo kuvuga ko yaje muri RPA yishamikiye kwishyaka byari bize gihe atageza muri iryo shyaka wari kumurenganyije kire wari kubyitanye no kuzara DF muri 2001 ngira ngo wari kubona icyumubwira urumva nyine ni by'Abongereza bavuga ati yo mentalite kugira ngo ibanze bavemo ko ari X-Far mujye mubaha imyaka 5 babanze bibashire. Hano rero hano haragaragaramo ikintu cyuko abafashije Kongo bayifashije igice ariko nayo irasimbuka ntiyakwifasha sibyo ihorabona yuko izubakira umutekano wayo ku butabazi tabarwamo n'ibindi bihugu bitabura kuza kubera ya mpamvu nakubwiye bivuga ngo turabajyana ariko tuzakavaringa bose n'abazimbabwe ntabwo nabize ku Rwanda gusa uwenterevena muri Kongo wese abanza kureba ko atazabihomberamo. Niyo mpamvu mu ngabo za Uganda zijyana amakaterepore mugatangira kwibaza nese niba operation nka ziriya zitarimo amafaranga menshi washoyemo nk'igihugu cyangwa communauté internationale urebye nabi wakwisanga abana kujyana nyakatapira ko bati imbere twagendaga imbokoboko urumva. So rero ntabwo ntanga umuti sibyo utanga umuti nituze kugenda icyo tubera abasesenguzi ni cyuko iyo recrudescence y'ibibazo byo muri Congo ishingiye ku buryo ki ibyaho byakemuwe mu buryo bujagaraye ariko nabo ntibakwishakamo ordre nicyo navuga. Nituze kugenda tarebye Congo ubu ngubu nabonye bongereye igihe cya état de siège kongera igihe cya état de siège muri Congo wabyakiriye ute cyane ko nazo ndeba kuri BBC banditse ko ari ku nshuro irenga ya 50. Ubundi kongera état de siège muri Congo ha muri turi ndetse ubwo no muri Kivu ya ruguru ubwo no kuvuga ngo no gushyiraho uburyo bw'imitegekere bwihariye bitewe n'ikibazo cy'umutekano kiri muri izo ntara bisa nk'ibihe bidasanzwe ndabibonamo utuntu tubiri nta nubwo mbitindaho cyane.
ikintu cya mbere ni iturufu ku butegetsi, kuko niba perezida Tshisekedi yagiye ku butegetsi avuga ati nzagarura umutekano, akatanga iyo pledge ku baturage biwe, ntabwo yagomba kubivuga mu magambo ngo abone n'ikindi gikorwa cyerekana yuko mu by'ukuri already yatangiye kubishyira mu bikorwa. Niko gushyiraho etat de siège, ati dore nabitangiye, nababwiye ko nzazana umutekano muri turiya turere, none nshyizeho n'ubutegetsi bwihariye bwa gisirikare ni iki, ariko bikaza iyo reality ikaza kuvangirwa n'iki. Ubundi muri etat de siège ntabwo abaturage bigaragambye, ntabwo agace kari mu butegetsi umeze gutyo, hakorwa ibintu biri ku murongo bikagenda ku murongo, ariko noneho le paradoxe iri hehe? Ikinyuranyo kiri kuko ahubwo ibibera muri ahantu hari etat de siège bitajya bibera Kinshasa atari etat de siège, ahubwo kariya karere n'agace kari libre muri Kongo kurusha utundi turere, kuko imyigaragambyo ihabera ubwisanzure ntazi uko bimeze buhari, kwigira ibyo abantu bigira byose urumva biri hejuru kurusha izindi ntara zitari muri etat de siège. Cyangwa reka tubitware neza kugira ngo tubango turabogamye, ntaho bitandukanye n'uri muri turi mabambe n'uri muri Katanga cyangwa mu zindi ntara. Hagomba kuboneka iyo difference rero, hagomba kuboneka iyo difference kugira ngo Tshisekedi ko hagaragaza ko etat de siège iri praticable atari amagambo. Ariko niba ufuye uzana etat de siège, abantu bagati bajya gutwika amasengero, abantu bakajya biyandikishwa amatangazo ngo basaba kwigaragambya, ubutegetsi bwanabyanga bakajyamo bakaza gutwika amadarapo ku mupaka w'u Rwanda, bakajya gutwikira Monisco, bakajya gusaka imodokari z'ingabo z'abanyakenya, ndetse Tshisekedi akavuga ngo wenyaga n'ingabo zawe nabo dakoze ndaguteza abaturage bagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo. So bateza abantu abaturage batemerewe ubundi sero uko amategeko ya de siège ameze, batemerewe kuba wabateza umuntu. Ariko wabonye meeting za Vital Kamerhe, ubu niki ntabwo agace kari muri etat de siège ukurikije caractère etat de siège caractéristique zayo, ntabwo wazana meeting normal. Na ahantu bagomba bagenda ku murongo bagataha kare niba ari ngombwa bagakora icyo ugiye gukora, sibyo? Ariko ukibagirwa ibintu bimwe, akavuyo kwigaragambya kugira ibyo ukabyibagirwa ukabifogetinga, kugira ngo nyine hahantu haje ya orudire aho ngaho isasire ikemura ibibazo bihari. Aho naho umuntu yanavuga nk'ubu ngubu ko yiza kubahirizwa neza, nta muntu uri mu nkambi y'impunzi uvuga ikinyarwanda w'umukongomani mu Rwanda cyangwa mu Bugande n'ahandi wari kuba atinya kujyayo. N'ahantu hagomba kuba harazamutse mu ishoramari, kuko abandi batuye ahandi bagomba kuba bahahurumbira bavuga bati iyo ushaka amahoro urumva ujya muri Nord Kivu na Ituri, kuko ariho hatekanye harinzwe ku buryo bwihariye. N'impamvu gavana wawe nawe komanda w'ingabo n'abasirikare n'abajenerali, ni ukuvuga ngo ufashe intara ukazishyira mu nyenyeri, wari kuvuga uti Kinshasa iri muri 2 star urumva zo n'ahandi hose, ariko Ituri na Nord Kivu bari muri 5 star. Hahantu uvuga uti ndi muri VIP, shaka kuruhuka ndajya ahantu muri etat de siège, ndashaka kavuyo hari amategeko n'amabwiriza bisanzwe kandi birubahirizwa, nshaka kubitsa amafaranga ndajya mu banki zaho, shaka gukora business, byari gufasha kuzamura ikirero, icyizere cy'abari hanze bagataha, icyizere cy'abashoramari, byari no gutera isoni n'ikimwaro uwashaka kwashoza intambara hari muri za M23, kubera ko bari kuba bamaze kurizika no kunyurwa nuko aho hantu hayoboye muri etat de siège. So esheke etat de siège rero niyo ituma bayongera buri munsi, ntabwo ari kuvuga ko yaryoheye abantu, ahubwo nanone kujya kubyumva kugeraho kuyikwedura d'une façon élastique, nukura ko ntacyo yagezeho. Yigira ikigeraho no mu cyumweru kimwe nizo nyeshyamba niza zihari, na Monisco baradiployinza ahandi hantu yaravuye yagiye gukiza abantu kwa Mudu bicana, cyangwa yabonye impamvu yo gutaha. So etat de siège muri esheke niyo mpamvu iri prolonge, iri muri prolonge. Ariko nicyo navugaga, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ariko iyo udafite hari ikintu Tshisekedi mbona atarageraho kandi yashakishije agahebo, ibintu bita intambara a grande envergure, intambara ya nyayo reka ibintu bimeze nko kugenda bahohera gusa ngo bararwana. Noneho kandi murakivuga buri munsi kugira ngo bigende gute, kugira ngo amatora agenda asatira. Niyo mpamvu bano mezi asigaye bazatora ku itariki 20 z'ukwa 11 na 12 ngira ngo k'uyu mwaka. Niyo mpamvu ano mezi asigaye ashobora kuba intambara zikomeye muri Kongo. Kubera iki? Kuko Tshisekedi nicyo kintu ashaka, yamye ashaka kugira ngo niba ngombwa azasubika amatora, kuko wenda imyiteguro yayo ishobora kubigoranye. Nahoze mbona hari ibyamakuru byasohoye ibyegeranyo by'aba rivale babakiye babiwe kandi bahagaze bwuma, ba Martin Fayulu bande yande, urabona hajemo n'abandi ba Denis Mukwege batari bari muri politike mu myaka ishize, ubwo Tshisekedi yamamariza ubutegetsi. You see, haje n'ibindi bibazo bien sûr, nk'umuntu uri ku butegetsi ashobora kuba ushize afite byashinja Kabila, ubu nawe arimo gushinjwa nk'umuntu umaze imyaka igera kuri nge ku butegetsi. Ku buryo rero n'ubundi kari agaturufira pion y'intambara yeruye ishoboka kugira ngo akore decret loi, itegeko teka risubika amatora mu gihe OTAN abashe kwikomereza ubutegetsi. Bishobora kuba mu buryo bubiri, ntabwo ndi umupfumu ariko mbabarire
nta n'ubundi n'umuhanuzi bishobora kuba mu buryo buri provocative bwo gushoza intambara kandi afite ubushobozi bwo gushoza intambara igashyuha nk'uko bishobora kuba mu buryo bwo kumvikana nabo barwana ngo bakomeze bateze insurgency. Erega jewe mba muri politique Karinija kuba muri politique ntago ari ikintu kandi ngiye kubivuga hanga ndabiza amabuye yazaba menshi ariko bari abantu bigeze kuri inshuti M23 na Tshisekedi bakabishuza ari ameza ngana kuriye ese ubu twazasoma ibitabo mu myaka 15 iri imbere ugasanga insurgency barimo guteza bayumvikanyeho kugira ngo niyo amatora azahagarikwe none bazumvikane muri iyo prolongation. Kiwe nicyo kinyicaza hanga ntawo mpemba iki uretse wena nk'iki gihe cyawe nkorera urumva ntakagira undi muntu ubuza ubwonko bwano gutekereza niba sa yose script yabo bakoze muri ya mezi bakavuga bati kandi bizanaba byiza noneho kugira ngo mbaha ahantu ngo mwigunge murinda abantu banyu muzahifatira igisirikare ahubwo ukabona batarafata hakwiye hari amakuru niyo numva kumbuga nkoranyambaga ntabwo kwemeza ko ari ukuri ntabwo ari byo pe biragoye cyane agaragaza ko hashobora kuba wenda hatabuze izindi advances M23 ishobora kurimo gukora yigize imbere birindiro isatira aho yari ifite cyangwa se naharengaho gatoya ibyo byose ni ibintu bishoboka biri bucece ntabwo ntabwo ziba kwitangaza amakuru birashoboka ko biri ngo batubwira ngo tuzabona ama surprise ari ama surprise mushobora kutazabonesha amaso akabonwa n'umuntu wambaye indorerwamo urira gukwedura no gutunura amaso gutya kuko ntibuzabona kuri social media hashobora kuba harimo intambara itari kuri social media ari Tshisekedi yanze gutangaza ari M23 yanze kutubwira ariko nubwo batabitubwira n'ubu bashobora kuba bagenda bakocora barwana hamwe na hamwe tukavuga ngo rero wasanga naho M23 yamubwiye iti aho dushaka naharega akabitarahagera bakocora na leta igaceceka na M23 igaceceka bano none siko ndi muri wa mujyi maze kuvuga wakomerwa n'umuntu w'imugoye ariko bayibona se ariko se babisetinze ndetse kugira ngo umukongomani atazabibona neza bajye banahuruza bikaba bifitwe n'abantu bake cyane bazi iyo script ariko abantu babanye amezi 18 ntibatubwira n'ikintu bapfuye kugeza uyu munsi banze kugitangaza abandi bakavuga batese mu Rwanda iki ntabwo turwanira gukonkaringa hano no gufata uturere urumva niba utarwanira gufata uturere biravuze ngo hari uburyo twizeye hari uburyo ari cyizere ufite cyo kutumanajinga utadufasha utadukonkarinze mu buryo tuzi gukonkaringa hano tuburyo tuzi bisanzwe bigenda ndakubwiza ukuri niba abantu badukurikira kuri isije bazavuga ati Marisha baravangiwe ariko reka nemere ko navangiwe sibyo ariko nawe uzabivuze nawe uzamenye ko ivangirwa ryawe rikubijyanye karindwi abanyapolitike bashaka kumvikana bakadukina ni ibintu bishoboka cyane nkavuga ngo rero Tshisekedi mu kindi cya kabiri cyo narimo gusozerezaho ashobora kugira ngo agire cyereka Kongo na kizahita dosiye mu gukemura ibibazo navuze urumva ariko ashobora kuba ari nibyo ari na script yashyira mu bikorwa y'ibyo bimvikanye n'inshuti ziwe ni uko twaprolonja ni uko twahagarika hari ibintu bibiri twahagarika amatora completement cyangwa twaprolonja tunyuze muri abangaba ni bande badufasha rero naba XY naba XY naba XY ya David reka dusoze ejo hari tariki ya 16 z'ukwezi kwa gatanu ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yasabye u Rwanda kuvana ingabo avuga ko rufite muri Kongo iyi Amerika ihora ivuga ngo u Rwanda rufite ingabo muri Kongo ngo ni ziruvaneyo so bwa mbere urabizi ko Amerika ikunda gushinja u Rwanda mu maraporo atandukanye ko rufite ingabo muri Kongo hanyuma mu bindi minsi kongera ikavuga iti abanyekongo ni mwicare mukemura ibibazo byanyu iyi Amerika n'u Rwanda bite byabyo byo kuri Kongo ariko u Rwanda rufite ingabo nyinshi nicyo kibazo abantu bajya bagira u Rwanda rufite ingabo z'igihugu cya RDF urumva hakagira izindi ngabo zitwa u Rwanda zitwa FDLR ziri muri Kongo so ambasaderi wa Amerika rero yavuga ati muzaze mu cyure FDLR yanyu niteze ibibazo ahangaha ntago mbizi niba avuga ati muzatwara RDF yanyu hariya simbizi ubwo ntabwo iyo tweet sereyisomye ariko namwe abantu babyandika uwo ambasaderi nawe yabinyuze kuri Twitter simbizi ariko Amerika ni igihugu gifite ubutasi bukomeye ku rwego rw'isi urumva Amerika ariko muri bwa butasi Amerika ifite ku isi tumaze iminsi tunabona ambasaderi wayo muri Afrika y'Epfo yivuguruje kujya yari yatangaje ko Afrika y'Epfo yagurishije intwaro n'Uburusiya ndetse anabisabira imbabazi abantu bakwiye no kumva yuko Amerika atari ikigirwamana cyangwa atari imana k'ibyo ivuze byose biba ari ukuri sibyo so niba rero ibyo ambasaderi wa Amerika avuga ku Rwanda ko rufite ingabo muri Kongo ari ukuri sigiye kubimenya u Rwanda ruzisobanure nagwo rufite ambasaderi urumva ni cyambasaderi amaze ambasaderi Mukantabana azabivuguruza nicyo kintu cyamujyanye hari igihugu cyamwohereje avuga ati mwatubonye nta foto nta cyabaye muzana amafoto urumva hanyuma cyo navuga niba rero avuga FDLR oya ibyo byose aravuga RDF oya impamvu uvuga ngo FDLR se n'ingabo z'u Rwanda we iyiza mention nga RDF
niba nta mention yakoze ubyitonde rero ibyo wasanga ariko ze ni ryari FDL rizabenga z'u Rwanda ariko David ariko waravuga ngo harimo izindi Rwanda icyo mvuga nuko n'u Rwanda rwagumye gukura ikibazo muri Kongo urumva cy'abarwitirirwa nyine umupfu n'ufata hanuka niba FDL muri Kongo u Rwanda ruzambuka rujye kuyikura ngira ngo yarushiriye isiri ntabwo nkora muri ambasade ariko yanditse ndabivuga uko mbyumva David urakoze reka urakoze cyane nakoze namwe abadukurikiye iyo habaye ibiganiro ikibanza nta na mwene wacu utimuka ntabwo murabibona murabizi mugaceceka uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi itegeko rivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traoré ukuriye agatsiko ka gisirikare